tereza mu gihe kingana gute Javanix urumva bisaba nyine ko uba focus kukora bonanye nshuba no gukurikegeranya iminota 35 ntanu bitandukanye cyane hari bakurubanje nemera cyane kuko nkora n'ama documentaries ariko akenshi bariya ntago ari kuba kuvuga ko batarifuru bararenze ariko bo bira bintu babikora mu radio bari kuri coding kanapfa ariko njye aka kanya nshobora kukubwira ngo aka kanya turi kuri BTN biterwa n'iki kugira ngo umuturage abari mu rugo abona Jacobine cyangwa se n'undi muntu wese uri muri BTN TV iyo iva afashe ijambo avuga kuki umuntu ugendana na image neza abantu bagahita babona uwo muntu neza ndetse kuri televiziyo iri mu rugo byose bigenda n'ama electromagnetic radiation ingiyi ni imirasire igenda mu minara ikaba yajyana kubyitwa receiver ni je televiziyo yawe nyine kwakira amasinyari bivuze sinyare byose biva kuko bikora n'amasinyari atangwa na satellite mwaka w'2000 Amerika yohereje satellite nyisanzure nyamara haza kubaho ubushyamirane butandukanye kuko abarusiya bavuga ko nibura aribo bageze ku kwezi bwa mbere byatewe n'iki kugira ngo ushyire idarapo ku kwezi kandi nta muyaga uhari amafoto agaragaze ko umuyaga wakubitaga idarapo wizunguza byagaragaye neza ko bamwe babeshyaga abandi birasa naho isi iyobowe n'abantu b'abahanga batutwaho bishake nyine ndagushimiye cyane Javanix ewancho yeah very talented kuko buri ya abenshi babikora baba bateguye ariko we many freestyle nyine ni bigari kuvuga freestyle tu byako kanye hanyuma Javanix tuvuye kuri side wenda ya comedy no n'urwenya tuje ku muziki noneho uyu munsi watuzaniye iki uyu munsi nabazaniye ni ikintu gisa naho gitandukanye kuko murabizi ko hari inkubiri y'umuziki usa mu Rwanda urumaze iminsi ugasanga beat imwe musanaraje yiririmbiyemo wagize gute sibyo bintu nabibonye Javanix ubundi nzambabwira ngo Javanix I go with the love of children and the parent a challenger ni Rwandan entertainment who never cares people's judgment you know ngo kubita psycho treatment so hariya rero harakantu gace gatoya kirango challenge ni Rwandan entertainment urumva nje ndi challenge kuko nzana ibintu bitandukanye n'iby'abantu nje musaba ushobora kuzanga kubita flow nakuta music nkakubita ibyegeranyo nk'entertaining abandi same time ikindi ntaza nkabona music iri gukorwa nkabona abanyarwanda mana abanyarwanda barasimutse tubahe music ya fresh naza nk'ikiboro bita serie ni kiboro kiri African abanyarwanda batari bamenyereye nureba amashusho ukumva kibaza abantu babanje no kuyireba mbere ya umva vibe so you new package rero niwo muzingo kabisa waje umvuna ndaza nkutura hano kugira abanyarwanda babone nabone nturi serie ubwira abantu ngo nturi serie giba serie story irima ho cyangwa se ubutumwa washakaga gutanga no gusa the story behind navugaga abakobwa umukobwa kuri side y'abakobwa n'abasore abakobwa hari ukuntu bitwara mu kigiye bitandukanye akaba yasaba umusore amafaranga adafite ngo wenda umuntu afite kama tushe umusheri wawe uri kumusaba touch screen wenda smartphone urugero umukarani akorera bitatu uramubwiye ngo uhereza bibiri ushyiro nayo gukata kuti y'abakobwa gurya no kubasore nabo kubasore nabo babasore birarira badakora ugasanga hanaguye agakweto ari umusonga rero wanze gukora rwabeshya inkumi nge mfite gutya ndarente njya Dubai bandi buriya ngo ndatwika ibintu nk'ibyo kandi mu mufuka nta kuvi nimuve muri ibyo mukore mwa basore yes hanyuma wareba no kubutumwa ko hari abantu babadukurikiye Wati Javanix numuhanga pe nakomereza aho ndamwemera ni Josiane Rubavu ati hey ni Belize huye umutipe turamwemera cyane thank you okay ati hello ni Silvestre iremera ndabakunda cyane asaba indirimbo urakoze ati umuhungu urakora ati mwanafunzi birabizi man yego hari nabantu bari kunyereka ko badukurikiye umuntu witwa Big Man shout out to you n'umunyamakuru mugenzi wacu ari kuri urahibagiwe man oya ahubwo misensoma aswari ubundi ibintu bijyanye buriya hari agate ko nkubita
cerebrum. Cerebrum niko gace ka ntura memory kubutekereza ibintu mu karamutenguye. Short term memory na long term memory. Buriya iva. Ushobora kubyishobora kuba uri gutekereza ibintu bibiri cyarimwe. Ya watekereza ibintu bibiri cyarimwe ariko biragora no buri gucharenge nga cerebrum. Joshua comedian nawe ndagusuhuje na ndetse na Krizo aho ngaho muri iki Joshua rangi ndamwemera Joshua Eban amaze kurusha aba comedian benshi ububwa kandi muri comedy ukugira uvuga bwinshi ni kudomina Joshua nakomereza rwose ububwa bwe turabukunda Ati morning Ivana Jacobine ni Gisele Rwamagana turabakurikiye nanone yatwandikiye ati Ivana Jacobine twemere kiganisha nyo munduhe Sean Jack turabakurikiye hano Kayonza n'abantu bari Kayonza bakurikiye Javanix wo mujamara twika fo ati muduhe sepera by Javanix featuring Bulldog ubwarira za kuyibona yego utumwe ndabona rubwo yego hanyuma Javanix Ni ubuhe butumwa ufitiye abanyarwanda bukuri ku mutima yaba mu bihangano byawe cyangwa abakunzi bawe bitega iki ko uri challenger nyine uje gucharenga bitega iki ya urumva mfite album nshyashya y'indirimbo 11 urumva ariho iriya sepira nakoranye na Bulldog n'izindi hariho video tumaze gushootinga na Carfani yindi nagiye kuza ni no hiriyo iyo serie nari kuyaruka ya zidira no atandukanye digital platforms bazibona bakazi streaming za Spotify Amazon bakajya kuri YouTube ni gukunda Japanix gukunda urwenya kwe muri comedy science uburyo he TV niyo channel yanje byose byabaye channel Urumva n'ikindi social media zanjye ni urumva kuri Instagram ni nayo wenda ibyamamare bikunda gukoresha ni Javanix 250 n'umuntu wese wa ubufite nk'inyunga nizi any kind of support ya following tukajya tunaganira nta kibazo people from diaspora ndabakunda bagiye banyereka ko bakunda ibintu byanjye kabisa hari umuntu witwa Devia ati hello Ivana Jacobin uwo mujama ni fresh kabisa turamwemera hano ikanombe witwa Whitey nawe arambwiye ati ndahabaye rwose banarambitseho Whitey twizera ko uri kugira ibihe byiza uvuze ngo no mu ishuri yarabyumvaga ariko ubashobora kuba no mu ishuri warabyumvaga Javanix mu ishuri ntabwo mu by'ukuri nabonaga amanota mabi ntabwo nabonaga amanota mabi kuko none si ibintu wabivuga nyine warafataga gake ntabwo wapfa kubivuga gutya gusa ufite memory jegajega yes hanyuma Javanix reka tumushimire hari abantu banditse ngo aho niba kwandika ntuzabarye sine dore bakeneye abastar ibintu bya sine ubundi buriya kurya umuntu sine n'ibindi bijyanye nabyo kwikuza kutamenya ko nawe hari urwego rwo hasi wagezeho abari ikintu bazo gikomeye cyane buriya ni n'ikintu buri kiremwa muntu kigomba nakaga gakomeye kiremwa muntu gihura nacyo kwihenura uko kumva ko abari mu rugo uzagaruka reka dushimire abantu bose wakoze cyane indirimbo ze zirakomeza muraza gukomeza kuzibona ndetse n'ubundi musanzwe munazibona hano kuri TV hanyuma dushimire abantu mwese mwadukurikiye mwese twabanye muri showbiz trend y'uyu munsi hanyuma nago bigarukiye hano no ku mugoroba muri The Play muraza mukoba muri kumwe na Jacobin ndetse na Blaze hanyuma ku munsi w'ejo nabwo showbiz trend tuzaba tuhabaye guhera ku isaha ya saa tanu nk'uko bisanzwe reka dushimire Jeff wari uri kuri technique na Clovis wakoze cyane kosi hanyuma mukomeze munogerwe na gahunda za BTN TV